Shuti yanje runga nuraho amakuru yawe ra ndagukumbuye maze iminsi mbonye imeri wanyandikiye nabonye n'amafoto yawe ariko nasanze warahindutse uribuka tukiri abana twiga mu mashuri abanza wambaraga akanzu ka kotoni ugafungira udushumi mu mugongo ubundi ukambara ijipo n'agashati uribuka se cya gihe mwarimu atwishyizanya n'abahungu mu ishuri maze tukarira nawe se cya gihe kamara gukora ku ibere ukagira isoni ukarira sha wagiraga isoni umuhungu yakwandikira ibaruwa ukayishyira mwarimu ariko noneho nabonye warashize isoni wa mva mbwira niki cyazi kumaze koko kubona usigaye ugenda amabere yose agaragara n'utayashaka ibibero nabyo byibera hanze ese ni ngombwa kujya muri aniveriseri wambaye kuriya kuri plage se erega nawe utazi ko umukobwa agira amabere si ngombwa rwose kuyerekana ikindi kandi n'amahanga arabizi ko umunyarwanda akazi ahari hose aba ari mwiza kereka wowe niba utiyizeye bigatuma wigaragaza cyane erega si ngombwa ko abantu babona imyenda wambariyeho cyane ko bazi kwifite kandi isa neza nkwibutse ibyo masenge yajyaga tubwira se umukobwa arambara akikwiza ntasamara aritonda agatuza erega burya agapfundikiye gatera amatsiko rungano yego iby'isi birihuta ariko kandi umuco ntiwimutse wiwuce uwuhindura ico yego si nkubwiye rumbiya ariko nawe jya wifureba wirinde imbeho y'izuba n'umuyaga hato utazavaho urwaho byaba irwara ku ruhu rwawe harimo na kanseri ngaho ukomeje utoneshe ubuto bwawe utuze buzitunaramo ubutore yewe ni byinshi nakubwira ariko reka mbesoreje aha tuzasubira soko ukuntu nyogokuru ngo mutahe ukomeze ugire amahoro y'imana uwawe uwimpaye kanyana Gisele.